Umuntu nkunda gukurikirana cyane cyane ni Descartes. Negeze gukora ikintu umuntu witwaga Sukumedi aragipostinga. Akimara kugipostinga arakibona, yaciye mu gikarara nuka ati: "Uri umwe mu bakobwa bakoze inkuru ivuga ko uri umuslay queen." Nimba hari ikintu mu buzima cyambabaje ni ukwiyita rya zina. Mama yarayibonye ararira, na ya liberty yamaga arayigabanya. Urugero njye nakiheraho, indaya bambonye kuriya baratangaye. Ngiye kubasuhuza abakunzi ba The Anonymous 250. Kuri uyu munsi wa none turi kumwe n'umukobwa mwiza, umukobwa urimo uraza muri muzike nyarwanda kugira ngo abe hari ikintu gishyashya yabazanira, ndetse namwe mwe mwamukurikirana muri benshi yabibwira, akababwira n'icyo akora, akabasobanurira uwo ari we muri make. Hello boo, my boo, I love you, I love you, baby girl, I go die for you. Yeah, amazina yanjye ni Irafasha Sandrine, ayo ni ay'ababyeyi, ayo ndi gukoresha muri music, ariko ni n'ubundi nayo nsanzwe nitwa mu buzima busanzwe, ntabwo negeze mpindura, ni Reponse. Iyo bavuze Reponse mu muziki nyarwanda bivuze iki? Ubundi dusobanurire Reponse yaje ryari mu muziki, ni iki kikugaragaza nka Reponse kuko utandukanye n'abandi bakobwa muri uyu muziki nyarwanda, kuko uri mushyashya mu muziki, ninde ufataho icyitegererezo kuri ubu ngubu, ndetse ni ikihe kintu gishyashya ugiye kuzana muri muzike? Bisobanura abakunzi ba The Anonymous 250. Ikintu cya mbere nababwira, warumbaje ko izina Reponse, izina Reponse ni izina na niswe na papa nyine, riba ari irya nyuma mu mazina bakwita. Niyo mpamvu ndikunda cyane, niko nakuze nitwa, nubwo nashatse kurihindura ariko naje gusanga atari byo, izina ni irigukujije buriya. Ikindi igishya nabangiye kuzana mu muziki ni ugukora ibintu biri byiza bifite karite ya bitandukanye n'abandi, kuko ngenje nka Reponse ntabwo nje nka Selena Gomez, ntabwo nje nka Marina, ntabwo nje nk'undi muntu, nje nka Reponse ntabwo nje nk'undi muntu ku ruhande. Ngatubwira ikintu gishyashya ugiye kutuzanira, uri muyihe njyana muri muzike? Ni iki gice cy'umuziki urimo, ndetse ni iki kintu gishyashya ugiye kuzana? Kuko dufite topic nyinshi turi buganire, yaba topic z'umuziki wawe, yaba topic z'ibintu bikunzwe kuvugwa, abakobwa basigaye bikorera inkuru cyane, bavuga ku bijyanye ngo nuko ari abaslay queen kugira ngo bakore inkuru, yaba ari kubigezweho muri iyi minsi by'uko abakobwa bavuga ko baryoshye cyangwa bameze ukundi kundi. Uratubwira muri rusange, urikumva ko dufite topic nyinshi zo kuganiraho mu muziki, uri muri njyana, uratubwira n'ibintu bishyashya ufite n'umuziki wawe, aho umaze kukugeza n'igihe umaze ukora, ndetse n'indirimbo zawe, ndetse nawe niyo wiyumvamo. Iyi ni The Anonymous 250. Ni byinshi, nje mu njyana ya R&B, n'undi niyo nari nsanzwe nkora. Natangiye music yanjye 2018 mu gihe nk'iki ngiki, umwaka wenda kurangira mu kwa cyenda. Ikintu gishya ngiye kuzana, nje navuga ko nyine njyewe ngiye kuza ari nkanjye, ntabwo nje nk'undi muntu. Urabizi ko muri music nyarwanda ari umuntu uza ari undi muntu, yaririmba ugatumva ati umuntu ari kuririmba nka runaka, umuntu ari kuririmba nka runaka. Ariko igishya ngenzanye ni uko ngiye kuririmba nkanjye nyine, nta wundi muntu ndebeho. Ujya wumva ngo abantu barashishagira ibiki? No, ngenje gukora ibyanjye nyine nkanjye Reponse. Bamwe muraza kubibona muri iyi minsi igiye kuza, cyangwa se hari n'abatangiye kubibona kuko hanze mafite indirimbo. Ababashije kubibona barabizi, rero nicyo gishya nazanye. Uri umwe mu bakobwa bakoze inkuru ivuga ko uri umuslay queen. Ntekereza ko iyo nkuru
uri umwe muri bake basa nkaho batangiranye kuri izo topic kuri film imwe ikurikiranwa n'abantu benshi mu Rwanda. Ndabyibuka ko haciyemo nk'amezi nk'atatu cyangwa ni sinzi niba urankusora uvuga ko uri umuslay queen usobanura ibyiza by'ubuslay queen kandi wakwitegereza abona ko uri mu myaka y'ubyiruka ukiri mutoya ntekereza ko n'ubu ngubu wenda n'abakwibarutse bakigufiteho n'inshingano cyane niba bafite ndetse hari na byinshi bakigutegeka cyangwa se ugenderaho kuba waravuze guri umuslay queen koko ibyo binini by'uri umuslay queen wemeye kuba umuslay queen w'urubyiruko nk'uko bisigaye bivugwa ari nayo nkuri isigaye iriho cyane wowe tubwire bya kugira uvuge kuri umuslay queen nibyo ni ibintu bya nyabyo ubona ari ihe ngaruka yaba ari positive cyangwa negative kuri wowe bikugiraho cyangwa se baragushutse kuko biranashoboka abanzi bakize mu muziki bari ari bashyashya biroroshye ko wabashuka honestly ntago umuntu yabeshya kugira ngo bakorere inkuru babwire wowe vuga ibi inkuru yawe irabibwa n'abantu ibindi bintu ngo ariko ntibamenye ko mu buryo runaka hari ikintu kirimo kirapfa uri umuslay queen wuhe cyangwa se nyuma yo gukorera inkuru byakwinjirije iki cyangwa byasenye iki kuri wowe. Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Nimba hari ikintu mu buzima cyambabaje ni ukwiyita rya zina kuko byangizeho ingaruka nini cyane haba ku muryango wanjye no kuri njyewe cyane ku buryo nashatse gukosora ibyo navuze ariko mbura ukuntu nabikosora ariko haracyari kare mu buzima nta muntu udakora erere nanjye erere nakoze mu buzima bwanjye nanicuza cyane n'iriya kubera ko agaciro kambiye nyine uba wanje kugata ya nabikoze mu buryo bwo kugira ngo nzamuke bamwe mu banyamakuru bari kumbwira ati kora gutya gira gutya abanyamakuru benshi rero bamwe mere ko mbanenge cyane kuko kubwira umuntu ngo kora gutya kugira ngo ikinyamakuru cyawe kinjize nyamara wowe uri gusenya izina rye ntabwo aba ari ibintu byiza kuko uba uri kumwicira ubuzima bwe bw'ejo hazaza. Ya ndabona narabikoze ndatekereza njye umuntu wa mbere wabizanye ariko byagizeho ingaruka cyane ku buryo nasaba na bagenzi banjye baba binjira muri music cyangwa se muri filime nta mu yindi myidagaduro iyo ari yo yose ko kuzaba muri icyo kintu kuvuga gutyo atari cyo cyakuzamura kuko ubwo byica izina ryawe ugasanga ejo hawe hazaza habaye habi nk'ubwo nyimara kuvuga kuriya byangizeho ingaruka nyinshi ariko ingaruka ya mbere yangezeho ni ukuba ababyeyi banjye barandakariye mama yarayibonye ararira ndavuga se ubundi nagiye kubikora nabitekereje nageze iki yarayibonye ararira tumara iminsi tutavugana noneho na ya liberty yamaga arayigabanya nsa nk'umuntu ufunze sinayongera kwisanzura sinongera gukora ibyo nakagombye gukora ariko ndavuga basi reka ngerageze ibyo nakoze mbashe kubikosora ntago ndi slay queen sinigeze mbawe sinzaba nawe. So rero inama nahera ko ngira n'abagenzi banjye ni ukuza mu kintu uje ari wowe utaje wumva amabwire y'abantu benshi kuko abenshi baba bagushuka bitewe n'inyungu zabo runaka bo bishakira ugasanga wowe ahubwo ni wowe ubaye ikigoryi ni wowe ubaye injiji ugasanga ni wowe nyine bigizeho ingaruka kandi bo binjirije. So abakobwa cyane cyane nabagira inama yuko sinzi yo kubanza kumva inama mbere n'ubwo ugiye gukora ikintu ukabanza ukakigisha inama abantu bakuru bakakubwira ati iki kintu gishobora gushoboka cyangwa nticyashoboka naho gufata uko umuntu akubwiye ugahita ugikora usanga uri kwicira izina ugasanga bigenze nabi cyane. Uravuze ngo byakugizeho ingaruka ku buryo ni wanyu basa nk'aho hari liberty baguhaga batakiguha nangiye no kwibaza ikintu nese kuri bashuti bawe bo baguhamagaye bakubwira ati réponse félicitations noneho wigaragaje video yarebwe n'abantu benshi cyane ubona hit wifuzaga nize zindi ngaruka byakugizeho nyuma y'uko mama wawe arijijwe n'uko wakoze iyo skandari nyine wowe byagenze ute tubwire muri rusange. Ya ni ya hit navuga ngo ni y'umunsi umwe kuko iyo nababwiye ko iyo umuntu akoze ikintu kibi kugira ngo amenyekane
haza noneho ubishaka kurusha noneho akaza avuga ibi bikurenze ibyo wa undi yavuze kujya noneho hari uwiturebwa ugasanga ni ibintu nyine biri bihererekana ugasanga nyine uyu munsi ndavuzwe mvuzwe ibyo bintu bibi nyine ariko birarangirana no munsi ndamenyekana uwo munsi birangire no gutyo kandi ngiye ntago ariyo ntego mfite muri uyu munsi mfite intego yo kuvuga ngo nindamukamenyekanye menyekane ku bintu byiza kandi noneho bizamfasha mu gihe cyose nk'uko bamwe mu bahanzi bakoze tuzi niyo bapfuye usanga izina ryabo rigihari n'indirimbo zabo zigihari bagikunzwe nyine bagifitiye urukundo nicyo kintu njye nshaka ntabwo nshaka yahita y'umunsi umwe nabibonye nyine ariko nta muntu udakora ereri mu buzima bwe hari ababa babishyigikiye bakavuga ati ya frustration wamenyekanye abantu bose bari kukureba ariko kumenyekana mu kintu kibi kikwicira vision nta kintu byakumarira kandi noneho si n'ikintu kizakomeza uvuga ati yahita ndayikomezanyije ni ikintu kiba kigarukiraho ngaho so abashuti bamwe bagiye babimbwira ati gutya na gutya ariko abandi bakanenga nabikubwiye nka bamwe b'icyangugu cyangwa bahehe ahantu kure cyangwa se abantu batanzi bose bambonamo ikigoryi kandi koko ntago nabarenganya njye wabiyeretse kuriya niko bakagombye kumfata bakamfata nk'indaya bakamfata nk'iki ariko mu by'ukuri atari ko nari ariko nanone uwabimfata gutyo ntago namurenganya njye wabikoze kandi ntago aba ari byiza ni naho mbonera abanyarwanda muri rusange ababyeyi banjye by'umwihariko mama ndetse na famiye ndabasaba imbabazi kubw'aya amagambo navuze nasebeje umuryango nanjye ubwanjye ndisebya ni ikintu kitari cyiza bambabajije none se uriya mugandi wo kuvuga ngo ni Slay Queen ukanabitangaza ni wowe wicaye ukavuga ati ndeka nkore ibi bintu ndabona hiti cyane umunyamakuru runaka wagize gutya wavuga ati wowe ngwino kugera yenda nawe akora inkuru itwike byagenze gute reka ubundi rero ahantu ibintu byose bipfira mu buzima ni ukutavugisha ukuri kutabwira abantu bamenye ahantu hari imbogamizi kugira ngo abone bagira bazagira uko bitwara cyangwa se n'ahandi batari babizi babimenyereho so ikintu muri iyi minsi ku mbuga nkoranyambaga bari kubona ni biriya bari kwitwaza kandi noneho si umuntu umwe ugasanga noneho nk'ikinyamakuru bino bizwi abantu bose bazi ugasanga buri gihe nibyo bya abakobwa bariho bari kuvuga ibintu bijya gusa rero ntabwo bose ariko babaje bafite izo ide kuko amayide aba atandukanye ntabwo ariyo mpamvu rero ntengeho abanyamakuru baza kwica ishusho y'abantu kandi bo bari kwinjiriza ntabwo ari byo kuko biriya bintu mbikora ni abanyamakuru nambwira ati dukoresheje ide yaba nziza nibyo koko nakamamara aba flowers nkababona ni iki ariko ngiye bikanyicira kariyeri ntabwo icyo gihe kuko umuntu aba ameze nk'umuntu nyine ushaka hiti ntabwo ahita avuga ati reka ngabanye aza gutekereza nyuma ariko yarangije gukora erere so nanenga rero abanyamakuru baba bashaka kwica amazina y'abantu kugira ngo binjize amafaranga cyane ko ku binyamakuru hamwe usanga kuri titire handitse ngo umuntu ngo yapfuye ngo yishwe gutya na gutya kandi wajya kurara ugasanga uwo muntu yapfuye so icyo kintu bakihane kuko ntabwo ari cyiza bajye bakora ibintu kinyamwuga ntabwo ari byiza cyangwa gutoteza umuntu ukamubwira ati ngo kora iki ngiki kugira ngo ukunde ikinyamakuru cyawe kinjize kibone amafaranga kibone abafollowers bakurikiranwe bishyuye gutyo bishyuye ariko hari ubuzima bw'abantu benshi uri kwica ntabwo icyo kintu nakigushimira n'abandi bantu bose ntabwo bakigushimira icyaba cyiza hari abanyamakuru bakora kinyamwuga nyine bagakora inkuru zirizo inkuru z'ukuri kandi inkuru zubaka naho gukora ikintu ugasanga nyine kiri kukwinjiriza abantu benshi bagushaka kukireba ariko nyama hari icyiza bakarebye kandi gifitiye n'abantu akamaro n'inyigisho ugasanga icyo uri kukirengagiza wowe ukurikira inyungu zawe ntabwo ari byo none se ubusanzwe usanzwe ufite akazi ku ruhande bishobora kuba byarakwiciye akazi nyuma y'inshuti n'uko mama wawarize niba ufite n'akazi ntabwo byakishe cyangwa n'ubundi ntabwo wari usanzwe ufite akazi
nari mfite akazi hibetse ko ntaga ngiye bikorera cyane ariko ingaruka ya mbere urya ni ingaruka yo kuba umubyeyi ahita gutakariza icyizere noneho umukina abana akigushinzwe ugasanga biramubabaje niyo ngaruka ya mbere nagizweho n'ubu ngubu nyicuza kuko nimba hari liberty yaguhaga ashobora kukwemera ati jya muri studio zisa n'izisaha ariko ubu ahita ashyiraho limit akavuga ati isaha niyi ngiyi n'ubu utari mu rugo biragenda gutya na gutya iyo ukina ibiki ugasanga noneho wikururije ibyago nyine ari wowe ubyikoreye so nagira inama abanyarwandakazi n'abanyarwanda muri rusange kujya bakora ikintu bajya utekereje cyane cyane abantu baje muri showbiz bashaka guhitinga ariko ikintu nabagiraho inama ni uko wajya ukora ibintu byawe ukerekana uwo uri utabeshye n'icyo uri cyo kuko ukuntu umuntu aza akagufata nk'inda akagufata nk'iki ni ibintu nyine bitumvikana ibintu bibi usanga nyine atari kuri birakubabaza cyane urugero naguha iriya nkuru ikimara gusohoka hashize nk'iminsi nk'itatu nibwo nagiye kubona nkabona ama message kuri Facebook kuri Instagram bamwe na bamwe bashatse na nimero zanjye ugasanga umuntu nakukubaha birimo ahita akubwira ngo nsanga kuri iyi hoteli runaka nkwishyura aya madorari turyamana ibintu nk'ibyo ngibyo kamemo ibaze nk'umubyeyi waba abonye SMS ukuntu ahita amera amera nk'umuntu usanzwe ukora ibyo bintu ugasanga gutakaje ikibi cyangwa ukuntu agufata cyangwa se hahitazamo gusuzugurwa kamemo kandi burya ntago ngenda umuntu sinavuga ngo ndakize cyane ariko nanone ntago ndi hasi ndifashije mfite ababyeyi bamenyera buri kimwe uretse ko nawe mfite akandi kazi ntago ari music mvuga ngo mfatiyeho ariko niyo yaba ari music yonyine ufatiyeho ubugira ubugomba nawe ubwawe kugira ute si kwirinda ubuzima bwawe bw'ejo hazaza cyangwa kwirinda ubwawe kugira ngo abantu batagufata nk'ikigoryi ntago rero ntago y'abantu bamfashe kuriya ya bamfashe uko nabiyeretse uko wiyereka abantu ko bagufata gusa ni ikintu ubu ndi kurwana nacyo ngo nongere nigarure ishusho yanjye ariko nizere ko abagabo utabarenganyije kuko ntibiba bavuze ko uri umuslay queen uranabyemeza ubihagararaho na n'ubu ngubu hari umuntu udashobora kuzapfa kubona inkuru vuba kuko hari indi nkuru yabonye nabibonera umwanya abo bagabo ntabwo bagakwiye kubarenganya niba hari abatangiye kujya muri message zawe bakajya kuri Instagram bakakwandikira private urukumva abagabo baba barenganya koko ntabwo nabarenganya ariko ari nk'umuntu utekereza atabona ko ari showbiz ntabwo yakagombye kuza yandika ngo gutya na gutya nyine ngo ahite icyatsi ari umuntu wenda abantu batazi ibintu bya showbiz bo ntabwo nabarenganya ariko nk'umuntu uzi showbiz unayirimo agakora ikintu nk'icyo ngicyo usanga nyine atari neza kuko aba abizi neza ko ari showbiz ntabwo uko sinzi ukuntu nabisobanura nise abantu bose bazi ko abantu bakurikirana ibi by'imbuga nkoranyambaga zaba YouTube Instagram ndetse na Facebook ntekereza ko bamwe nibyo bagaburiwe nibyo babona nabyo bafata nise gute ubikora ibintu nka biriya barangiza ukavuga ngo bazatekereza ko ari showbiz nakubwira ngo hari abayibamo cyane baba babizi ko showbiz akenshi tuvugishije ukuri akenshi abantu baba babeshye cyane cyane abanyamakuru bakorera online hariya kuri YouTube channel kuki biriya bituma iyo umuntu abibonye nibo kubera inkuru baba banditseho ngo runaka ngo twamufashe aryamanye ngo n'uyu runaka ugasanga abo bantu si banaziranye ariko ari ukugira ngo inkuru yawe ikundwe ikintu nabwira nyine itangazamakuru muri rusange yaba irikorera online cyangwa se irisanzwe ku mateleviziyo ku maradiyo kuki ni ukudaha urwuho niko babivuga icyuho ikintu kibi ngo gisakare kandi nimwe mubifite mu maboko cya kintu kibi kiramutse kije nimugihe umwanya wo kucyamamaza no kucyerekana ngo isi yose kimenye nta hantu cyamenera Hey.
nk'umuntu uri muri showbiz ufite abantu benshi kurikirana bakoresha imbuga nkoranyambaga ni nk'abaye abantu kurikirana cyangwa ujyunyuzaho kugira ngo magerageze kugupostingira apart from y'abanyamakuru bakoresha bitangazamakuru runaka cyangwa amaradiyo cyangwa ibiki imbuga nkoranyambaga Facebook na Instagram abantu bo bifite ni nk'abandi ukunda gukurikirana cyane una baryama nagufasha noneho tuvuye kuri ibyo bindi ya abamfasha bo ni benshi ariko nago navuga ngo nago navuga bose nyine arabo abahita banza mu mutwe ko kanya ariko umuntu ngunda gukurikirana cyane ni Decati Janvier ba Pazo nabandi ndabashimira cyane ni bamwe mu bantu bamfasha ego na banakora akazi kabo nyine kinyamwuga bakorera ibintu nyine ubona biri byo ego bafasha abahanzi bafasha abantu bose bari talented muri abo se ukore batatu ukunda gukurikirana cyane ninde ugufasha cyane ninde cyangwa ugufashije cyane ninde ya umufasha cyane nago akunda ibintu byo kwandika cyane umuntu ngunda gukurikirana cyane cyane ni Decati ya sibyo no kumukurikirana we aramfasha n'umuntu ufasha abantu babanyimano ya ndamushimira cyane n'umuntu witanga ikintu cy'ambere mushimiraho n'umuntu sibyo no kuba yagufasha ngo ikintu cyakizamurese cyangwa nyine agufashe mu buryo bwo kugipromotinga n'umuntu uguha n'inama akakugira inama ku buryo tuvuga ati kweri ukavuga ati uyu muntu n'umuntu uzi ibyarimo si ugukunda akazi ke ahubwo agira n'ubunyamuntu muri wiwe nyine akakugira inama akavuga ati kweri uyu muntu azi ibyarimo ni iki yakugiriyeho inama se cyangwa yagufashije oya nago na wenda nakivuga ariko ya negeze gukora ikintu umuntu utwaga suku media aragipostinga akimara kugipostinga arakibona yaciye mu gikararanuka ati kuki ukora amafuta ubugoryi nka buriya angira inama none ndavuga ati se ibintu ukuntu namubonaga nuko ari mbona n'abantu babiri batandukanye hari ukuntu umuntu aba akora ikintu ariko wumva nyine agikora biri hari yari uko wenda ashaka amafaranga cyangwa uko agira ibiki ugasanga ahubwo ni umuntu uzi n'ibyo arimo n'umuntu none ufite umutima wa kinyamuntu akakugira inama akakubwira ati ibintu wakoze si byo ukora gutya na gutya mbega akamera nk'umuntu mukuru uri kuguhana yaranutse aramana ndavuga amera nk'aho ari musaza wanjye nako nka papa wawe mbega wakosheje ari kuguhana numva ni ibintu sinzi none wo mukunze kurushaho ndabimukundiye cyane mwari musanzwe muziranye ariko ego musanzwe muvugana hari ibihangano byajya afasha se cyangwa ibindi bindi uretse kuba yakugira inama wakoze amahano yego ni nk'ibi bihangano byawe cyangwa se ni nk'izi inkuru zawe ni byinshi nyine uzajye kuri Instagram ye uzabibona yabira hari ni byinshi nago nabivamo ariko ndamushimira cyane kubera ubwitange nyine agira mu gufasha abanyarwanda abana bafite impano kubazamura ubaye umushimira mu jambo rimwe wamushimira ngo iki nambwira ati komerezaho ibintu ukora ni byiza kandi n'Imana iragushyigikiye Imana iguha umugisha nta kintu mfite na kundi kuntu nagushimira uretse urakoze cyangwa se warakoze cyangwa se uzanakora ariko nta rindi jambo rirenze iryo ngiryo muhuye wamukorera iki hasi abantu bose ko bambaza ngo muhuye nawe ya duhuye se nabirenze nyine nabirenze ibiki namushimira nyine nk'uko n'ubundi kumushimira na ya kumushimira muri kumwe gusa biba bitandukanye nk'uko hano wenda biri kuko muba muri kureba na mubwira ati ndagushimiye cyane we agahita abona akakubona nyine uri kubimushimira nibwo wenda abyumvaho cyane ariko na gutya ndamushimiye kandi nawe nambwira ati warakoze cyane nuvuga ngo na Pazo na Janvier nabo uragira ute ndabashimira cyane nabo nakomeza kumfasha n'abandi bose bakomeza kumfasha kugira ngo ibihangano byanjye bigere kure haba n'abankurikirana bose Imana ijye ibamerera umugisha njye nta kintu mfite nakabahaye uretse kubaho ibihangano byiza cyangwa kwitanga ngakoresha ibishoboka ngakorera ikintu kiri karite mwifuza
ariko nta kindi buretse kuhasabira umugisha uvuye mu ijuru gusa. Imana ibahe umugisha bakomeze badushyigikire. Ya ndamushimira by'umwihariko nyine kubwo kugenda afasha impano nshyashya zikizamuka. Ya ndabimushimiye n'abandi bose bakora neza bazamura abana mu nzira nziza zose bakomerezaho Imana ijye ibahe umugisha.